Umutima wanjye wawujuje amashimwe, akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo. Aho byari bigoye waratabaye, warakoze. Vestina na Dorokasi, murakaza neza mu rubanza. Ibitonyanga by'imvura y'amashungu wabihinduye nk'umuba w'imigisha. Ni mu rubanza ingingo zose z'intaba warambura niye Mana utabaru wapfaga, wampagaritse bwuma mu mvururu. Uyu si umwanya wo kuririmba. Ese mwishimiye kugera hano? Cyane. Vestina, Karame. wowe ko mbona ntacyo bikubwiye? Umutima yanjye yatemba ajya mu nda. Hey, rero tugiye gutangira urubanza rubahesha kujya mu ijuru cyangwa ikuzimu. Oh Mana, ncitse intege, sinzi uko mbaye. Nababwiye ko atari umwanya wo kuririmba, kandi nimuhamwa n'ibyaha murajya mu muriro. Njye ntabwo njya ninyanya. Ese koko mwakoreye Imana ku buryo mukwiye ijuru? Cyane, ni ibisanzwe. Abiringiye Uwiteka nyine bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, uhoraho iteka ryose. Ngo nyine niringiye Uwiteka. Icyo cyizere mugikura hehe? Ni Mana yanjye, birangoye. Njye nzi ko nitonda. Ese ntabwo mwigeze mutandukira ngo mujye mu nzira za Satani? Nyine abatatwishimiye, kuko umunsi ku wundi ubuzima bwacu ni Imana, kandi nyine urabyumva, ubuzima turimo ntabwo aribwo yishimiye. Akora uko ashoboye kose ngo tube ngo ariko atwanduze. Ngo atwanduze, ariko ntabwo turabe na cyane ko tutari abacu ngo twigenge, dufite utugenga, nta kibazo. Ciye ukubiri n'ibinyeganyereza ye ukwizera. Urubanza ruratangiye. Mukiri ku isi hari ibyaha bimwe na bimwe mwakoze, kandi ntimwigeze mwatura ngo mubibwire Imana, ngo munabisabire imbabazi. Arabizi, ntabwo njye nabimubwira. Icyaha cya mbere mushinjwa ni uko mutabanye n'abantu bose amahoro. Kubana n'abantu mu mahoro bisaba guca bugufi. None guca bugufi byabananije iki? Nanduburira amaso yanjye ku misozi, mbega utabarwa kwanjye kwabahe? Mubimbwire. Kuwiteka ni wo guturuka kuma. Nababajije nti: kuki mutaciye bugufi? Njye nzi ko nitonda. Dorokasi, wowe urashinjwa no gutukana. Kuba umenyanye n'umuntu si ngombwa ngo umumenyere. Vestina, Karame. Dorokasi avuze ngo iki? Ntiwabisobanura, ntabwo ari we wabyanditse. Mu by'ukuri mwakoze byinshi byiza, ariko mbere yo kubaha ijuru ndabanza mbaze abandi bamarayika. Inzuki zirasara zagera igihe zigasubira mu mutima.